kambare tasaza niba irya yubuzima bazabone ngoro tukatura abahinzi bakahwa mu Rwanda Retikaho cyane cyane ikintu twitabira guhinga ni ibishyimbo n'imyumbati n'ibijumba tugahinga tukeza tukarya tukanasagurira amasoko ibishyimbo ntago tujya hasi y'indobo mirongo kandi biranahari nabibereka ntago ari byo kwirarira ubushize nakuru uyu twazanye umuriro ugeze hano mu nzu mbasha no kugura n'ibyuma televiziyo kuri njyewe ikintu isobanurira cyane cyane ejo bundi mu minsi mikuru y'ubunani narebye umupira cyane reba umupira man ubundi abantu n'abaturanyi bose barishima ndeba umupira ndavuga ngo iki ni igikorwa nakoze rugendo mu mikorere dusoroma ikawa tuzijyana kure icya mbere ni umusoro igihe utageze neza izindi mbogamizi ni ku giciro cya kawa ihiye n'igihindagurika hato na hato dukurikije n'icyerekezo turi kwinjiramo umuhinzi ntasubire hasi ku cyumweru ni ugutegura abana gutegura imyenda yabo nkategura imyenda yabo ubundi rero nkajya mu misa n'abana tukajya hamwe